Noneho ibintu bikomeje kugorana mu karere ka Gicumbi. Umwana muto wari waritomboreye umusore w'umugirigiri ugomba kuzamurongora afite imyaka 17, bakaba bari bamaze kubyarana umwana muto cyane. Ngo nyina ngo yahise arabuka uwo musore, abona yuko ashobora kumushimiraho umugabo we atashobora gushima, nuko ahita arya agapapa umwana we. Ibintu bikomeza guca cyangwa kuba akaduruvayo kuri ino mihanda. Mama wambabaje kuba nari kumwe amagambo bavuga nayavuze ku ishingiro ni ukuri kw'Imana. Ibi ntabwo bishoboka, nta kuntu umukwe yasuzugura n'umugore wanjye ngo asuzugure yagiye hejuru y'uburiri bw'umwana wanjye. Nahise mvuga ntabaza ubuyobozi, noneho aribwo bufasha. Uyu mugore ukomeje kwigira kasamutwe kuri ino mihanda, dore yuko ngo mu gupasanya urukundo ameze nka Didier Drogba, ngo akomeje mu gutera iya mbere mu kubabaza uriya musaza ngo utamirije ubwanwa n'imva ahantu hose, ngo nta kimushaka arimo arishakira utugirigiri tw'utwana dutoya ngo nitwo dushobora kumucangamura agashanyarara, umubiri ukuzura amashanyarazi, adakuyemo n'umwana mutoya we w'imyaka 17 ngo yiyemeje cyangwa yemeje yuko agomba kumutera agahinda akamushegesha mpaka ngo yiyahuye no kwiyahura, dore yuko umwana we adatinya kubivugira kuri mikoro ku karubanda avuga ati mama yarampemukiye akanarira yo kwarika. Nyina yagera kuri mikoro akagira ati njye ndi umuririmbyi wa korali nandetse ndi n'umunyamasengesho, ndi umuyobozi wa korali, ibyo ngibyo ntabwo nabibarizwamo. Ngo icyatumye bibaza ibintu nk'ibyo byose ni uko najyaga muri korali, namara kuremesha inama ya korali ngo abandi bose bataha bagera mu rugo bantanga kugerayo, bagahita bavuga yuko nagiye mu ngeso z'ubusambanyi n'umuhungu cyangwa umukwe wanjye. Ibintu byakomeje kuba urucabana aho abaturanyi nabo batangiraga bakavuga ati iby'uyu muryango nabyo ntabwo bisobanutse, ari nawe uyu mugore akomeza guhakana cyangwa agatsimba agakandagira cyangwa agakanda ku itushe ryo guhakana akavuga ati hoya. Uyu muryango ubwo wari uri kugirwa inama mu murenge, dore yuko ibyawo bisa nk'ibintu bidasobanutse bififitse bikomeye cyane. Umusaza aragira ati umugore neza neza yarigendeye, umukwe wanjye yaramuhitanye. Umwana akarira yo kwarika agira ati mama yantwariye umugabo, dore yuko uyu mwana bavuga yuko afite imyaka mikeya. Ibintu bikomeje kuba kasamutwe ku mbuga nkoranyambaga, kuko umuntu wese uri kubigeraho ari kwibaza cyangwa agatangazwa n'icyo kintu, dore yuko ayo makuru asa n'adasanzwe. Nanjye nagize nti reka mbanze nyinjire mu bwino bwayo nyisasanure ndambike ukuri ku meza, dore yuko abantu benshi bari mu rujijo. Iby'uyu muryango birimo birazira ngo uyu mugore arashaka umwana uzi gukorogoshora cyangwa uzi gukanda akagera hariya aho uriya musaza ushaje cyane uva guhinga cyangwa uva mu gisambu akaza agahita yirambika, amusimbuza akana gafite umwanya uhagije katagira imirimo, karamucangamura karamukurugutura, yumva ubukurugutwa buraje, agira ati hehehe no kongera kuba nyiragipfubiro, ibyo ndabisezereye, umwana wanjye nashaka arira yo kwarika ariko nezerwe. So guys, nk'ibisanzwe nk'uko mubizi nitwa Giro, ni imiryango yasubiranyemo ubona yuko ari ibintu bikaze cyane. Umukobwa ararira ati mama yantwariye umugabo, umugabo nawe akarira ati umukwe yantwariye umugabo, umugore nawe akaza hagati arimo abihakana bitera utwatsi. Ibintu bikomeje kuba agatereranzamba.